Nagizamanota mirongo inani. Ibyifuzo ubu ngubu ufite by'ejo hazaza ni ibi? Icya mbere ni ukuzaba umuganga. Ujya wumva yuko hari abavugabutumwa bakahanura abantu ibintu bitari byo. Icyo wababwira? Nababwira kubireka kuko byabageza kure kandi habi. Ariko turi muri korona. Nyine nyuma ya korona. Polisi yitwa Kabera. Bakubahiriza amabwiriza kugira ngo atazagufata. Ukirinda korona. Ukurikira abahanzi. Yego. Abahanzi batandukanye bataririmba indirimbo z'Imana. Ubwo bari bande benakunda buriya? Njyewe buriya ntabwo nkunda kugira indirimbo zitari z'Imana. Ba bahanzi ntazi ubwoko bwabo kumva biradunda muri baradi ibintu biparaditse ntazi ibyo ari byo. Ntabwo nkunda ba bahanzi baririmba byadunze. Rero umuhanzi nkunda kureba ntabwo akunda no kuririmba ibiririmbo bitari iby'Imana ni Jules Sentore. Yes, what's up? This is Big Town TV. My name is Jado. Reka nsuze abantu bose mudukurikiye muri kano kanya muri mu bice bitandukanye by'isi, abari mu Rwanda, mu ntara enye z'igihugu ndetse n'abari hakurya y'imbibi z'u Rwanda. Reka mbaye ikaze mu biganiro bitandukanye. Mwibutsa ko kujya ukurikira ibiganiro byacu tuba twabateguriye mu buryo ugiye butandukanye. Baza kureba handitse subscribe, usigwa kanze, tukimara gutunganya ibiganiro byacu nabyo ugira amahirwe yo kwibona mbere y'abandi. Aka kanya rero twasuye umukozi w'Imana abantu bamaze gukunda muri benshi. Ntekereza ko turaza kugira ibihe byiza. Ni umukozi w'Imana ukiri muto ku myaka 7 ariko subi maze kuzura 8 na turaza kumubaza. Bamwita Benny Karabu. WhatsApp. Amakuru ni meza. Meze bon? Yego. Ok, twagusuye rero mu rugo, tubwire umere ute, biragenda? Meze neza. Arukuntu tujya tuvuga ariko sinzi niba nawe ukiri mutoya amakuru y'iminsi myinshi. Ni meza. Biragenda. Yego. Benny wambaye neza cyane, ibintu bisa neza bijyanye. Ino ni nabara suzi ikuntu ryitwa. Uzi ikuntu ryitwa ari nabara? Ni pink. Naga pink. Akuse Benny ubwenge uzi. Wambaye aga pink, ufite aka bibiliya, uraza kudusomera imirongo imwe wajya udutegurira. Ariko mbere na mbere nk'uko mubizi, Benny ntabwo twakwemera ko dukora ikiganiro atabanje kudusengera. Yes? Uri tayari? Mana turagushimiye ko waturinze, tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko uturinda amanywa n'ijoro. Uduhe ikiganiro cyiza n'abari kukireba ubahe umugisha, natwe uduhe umugisha. Dukore ikiganiro cyiza, ntihagire uwo kizarambira, ntihagire uwo kizababaza. Kandi ibyigisho byanjye n'abari bubyumve ubagirire neza kuri uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Benny, nayimvuze ngo ufite imyaka 7. Ariko nzi ko ari isabukuru wagize mu minsi ishize. Niba yaragiye warabaye wa 8 cyangwa niba ngo wujuje 7, nibyo bimeze bite? Bimeze neza. Nyine wujuje ingahe? 8. Wakuze cyane. Ugira birthday ku itariki ya kangahe? Ku itariki 7. Oh, ok, turaza kubigarukaho wenda mu kanya gatoya kari imbere. Hanyuma rero reka duhere kuri Benny. Duherukana ariko banza ubwire abantu ko ndi musaza wawe. Hari abantu batari babizi. Hayombwe bari babizi. Duherukana wagiye ku ishuri. Aya, duherukana hari ikiganiro wankoresheje ataza mu kuma mu nibyo. Ok, niyambwira rero waje kuza ku ishuri byagenze bite? Wanahinduye ishuri by the way? Urabitsinze? Ntiwahinduye se? Si wahinduye ishuri? Oya, twarasibiye sha. Korona yaradusibije. Ubu ngubu uracyari mu wa 2? N'abandi bana bagiye bari mu wa 3 bagiye babasibiza. Harimo umwe witwa Gasaro basibije amugarura mu wa 2. Ok. Hanyuma rero tubwire, wagize amanota ngahe, wabaye wa kangahe? Nagize amanota 80. 80 yose? Sure. Uwa kangahe? Ni muri 5 ba mbere.
Okay. Benny, muri vacances rero wagizemo na birthday, wagizemo na birthday uhugira abantu baguhamagara, bakuririmbira, baguhereza impano. Ni mu mana zose wakiriye. Ni yagushimishije? Eh? Ni impano yagushimishije, mu mana zose wakiriye. Ah, sinavuga ngi yaranshimishije, yaranshimishije ni yaranshimishije. Zose zaranshimishije, ntagaru kugira ngo abantu batarakara kamvugisha ukuri. Aje navuga ati nakunze yarunaka ugasanga ba nkurutonde ijana rusigaye 200 uravuze ati impano zacu ntizakunzwe rero zose zaranshimishije kandi ukuri umuntu wese imana ikwingana kose yaguhaye yarakuneje yo bari na chapati yo bari na bombo zaranejeje ese Beni nk'umuntu waguhaye isaha n'uwaguhaye bombo izo mpano urumva zingana oya ntizingana ariko zose ni nziza Okay. Yes, anima araba kuririmbye. Babura kundirimbye. Bande bakuririmbye. Papa. Hey, go na mama. Abandi benshi n'abandi. Okay. Izindi abandi bantu wenda batarabo mu rugo bagushikirije imana ni bande. Ni benshi ni benshi ni benshi ni benshi. Kuri chama marebe ni. Okay. Reka tujye kuri ingingo Beni. Sibyo? Ari arabandi bana benshi subizi bari mu buzima butoroshye, arabana bo ku mihanda, arabana bo mu byaro wenda batazi ni bya birthday cyangwa se anniversaire. Baho babibonye bwa mbere. Ari nababyeyi babona ikiganiro bakibuka ko nabana batajya bakorera birthday n'icyo babwira. Anabwira kwihangana buriya wihanganye ugategereza igihe cy'Imana kiragera ntago bitinda niyo byamara imyaka 200 ariko ntago bitinda biraba n'ibigusezeranyije icyo ari cyo cyose tumwana azakora ibirori vuba ubwo ni nyine ni vuba tegereza wihanganye bizakora biza hanyuma ku myaka yawe 8 Beni imyaka 8 bon uracyari mu kigero cy'imyaka mikeya ariko ufite ubwenge nyankunda kuvuga ngo bukugusumbije ku myaka yawe 8 ibyifuzo ubu ngo ufite byesho azaza nibi ni byifuzo bishyane ndakubwiramo bitatu twagiye icyambere icyambere no kuzaba umuganga cya kabiri nukuzafasha abakene nkagubakira yego icya gatatu nukuzaha abantu nyine nukuzaha abantu ijambo ry'Imana bagakizwa ni bya bintu bitatu numva binshishikaje umaze ngira ngo nkuko twagiye tuganira mu biganiro by'ubushize umaze igihe kitari gitoya ukora umurimo w'Imana wigisha abantu navuga yuko kuri uyu munsi cyangwa se muri iyi minsi ujuje imyaka 8 umugisha yamaze kukuzanira nowe wasangiza abantu wabwira abantu ni imigisha myinshi nuvuga umugisha wagira ngo no imigisha yewe murakoze kuriya ni imigisha ntaso kwingana ni imigisha myinshi gukorera Imana ni imigisha myinshi sinahera sinavuga ngo icya mbere ni iki icya kabiri icya gatatu icya kane icya byarenga namara n'umwanya w'ikiganiro twamara isaha tuvuga imigisha byakuze oya ahubwo ntabwo ari isaha twanarenza tukagera nko muri 2030 ni byinshi cyane ejo bundi nabonye agafoto uri kumwe na dadi papa wawe uri kugira gute uri kwigisha abantu nibyo hari hehe muri mu rusengero dadi gusa mu rusengero ruhe
kwizise ndi ukubaza mwari hehe ahubwo abantu mwasengiye byagenze gute hari hehe nabonye ifoto sikeka niba si wowe nabonye se ntabwo byibuka neza okay ntabwo byibuka okay reka rero tubanze turebe muri Bible Beni buriya ni umukozi w'Imana wateguye byinshi abanza kudusomera ndetse n'ijambo ritwubaka ridufasha bifite uburyo ryigisha abantu fita amasiko yo kumenya umunsi ijambo wahoze unarimbaza ntitumi tutaratangira urabyanga neza uratsemba no ufungura bible yawe okay ufite bibiliya hafi nawe utazifite bazifata hari n'abazifite muri telefone bashobora kurebamo bakaba bafungura telefone zabo tugiye gusoma ijambo ry'imana muri kano kanya tugiye gusoma ijambo ry'imana kana ngufashe aha katurebe Beni ijambo ry'Imana dutegura uyu munsi ese ni muri Mariko ni muri Matayo udukundira ugudukunda kudusomera muri Zaburi ese uyu munsi naho ni muri Zaburi Zaburi insanga ari muri Zaburi ndaza uraza kumemba nange ndaza kuma Imana uyu munsi nimba nabifoye ni mu migani ni mu migani agiye kuducira imigani rero okay turasoma imigani igice cya kane murongo wa mbere kugeza ku wa gatatu yego ndakeka haravuga ngo bana nimutegera amatwi ibyo so abigisha mushishikare kwiga ubuhanga ntimukareke amategeko yanjye kuko mbigisha ibyigisho byiza amen amen gasubiremo twumve aka twongere dusome bana nimutegera amatwi ibyo so abigisha mushishikarire kwiga ubuhanga ntimukareka amategeko yanjye kuko mbigisha ibyigisho byiza amen amen intego y'ijambo ni ukwiga mu kwiga ndavuga cyane cyane ku ishuri ndavuga ishuri buriya kwiga ufite umwarimu uvuga ati mfite umwarimu aranyigisha nkafata ariko uwo mwarimu wo akwigisha ibyiza ariko hari undi mwarimu umusumba cyane mwese mwamuzi hari umwarimu umusumba cyane aratwigisha akatwereka inzira uwo mwarimu we aratwigisha akatwereka inzira tunyuramo iyo mwarimu rero yari kukwigisha yakubwira ngo iyi nzira igana imbere ukajya inyuma ukajya ku ruhande ukajya ku rundi ibyo ntabwo bishimisha uwo mwarimu yaguha igihano kitari cyiza kandi cyakubabaza mu mutima wawe rero ndabashishikariza abana kubaha uwo mwarimu arakomeye kandi uwo mwarimu yigisha ibyigisho byiza ntabwo biba bigoye hari abo bigorera iyo bavuye mu byaha birabagora hari ibibakomerera ariko kuko baba biyemeje gukorera Imana yabo barabikora barabigerageza Beni reka nkubaze mu ibyigisho by'Imana binyura hehe binyura ahantu henshi hari igihe ntimunseke kuko hose byahanyura hari igihe byanyura mu nzu hari igihe byanyura ku ishuri byahanyura gute ugira usobanura abantu kugira ngo banabyumve neza byahanyura mu buryo nanjye ntazi nukuza ukabona biciye hano mu nzu biraje na hano cyangwa se wenda urashaka kuvuga ko ku buryo byanyura mu nzu cyangwa se ku nzu ni kwa kundi Imana ishobora kuguha wenda nk'ikigeragezo
kugira ngo ikwigaragarize wenda ukabona amafaranga yo kugura inzu yo kwishyura ubukode ibyo ushaka kuvuga ibyo nibyo byigisho by'Imana oya ntabwo Imana yigisha ibintu byikusa kusa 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 yigisha ni byiza byana turuka hano mu gikuto ukabona biraje no kuri wowe ngo ba tukabona jadabayiki tukabona jadarasetse tukamubaza usekeje n'icyo agakomeza agaseka kuko ugasenge namenya aho biturutse ko biciye mu gikuta namenya ngo bivuye hehe na hehe ntago nanjye nabimenye yes Benny urumva ko abantu bakangukire kwiga ibyigisho by'Imana bafe mu byigisho by'abantu cyane ni ibyigisho bya Satani babivemo ariko abwiye nyine iby'abantu bakava mu by'abantu ariko ni bya Satani n'ibindi byigisho bibi ntazi ibyo mukora mubireke kuko ntabwo ari byiza kadusenge dusoza Mana turagushimiye ko waturinze tugushimiye imbaraga zawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ko uturinda amanywa n'ijoro tugushimiye kuri Imana nziza tugushimiye ko waduhuje kuri uyu munsi kandi tugushimiye kuri Imana nziza rero hari sinavuga ngo dusoje ikiganiro ariko tugiye gukomeza n'ibindi bari turi buvuge uturinde uduhe ikiganiro cyiza uduhe gukora neza mu izina rya Yesu Kristo amen abantu bari bageze ngo dusoje ikiganiro ahubwo turatangiye cyane Benny rero ugiye kuganiriza abakunzi ba Big Town bari banagukumbuye hari byinshi mbese hari byinshi bagiye bibaza kuri wowe nawe ari wenda ari ibyo ushobora kubasangiza bijyanye na bya bindi byigisho bituruka kuri wa mwarimu hejuru ese nta yerekwa aherutse kugira ku buryo wasangiza abantu by'Imana yose ndese njya nkunda kubeshya jewe niba bibaye nabibabwira niba ubimbashije ikaba byarabaye nabibabwira ntabwo ari ukuza ngo mpe ubusa naza nkakubeshya ngo Jado ubimbashije gutya ati Jado neretswe ati mwabonye inzu ugategereza akambwira ati se be niko wambwiye ko weretswe inzu irihe ati narayibonye njye ugasanga ndakubeshye kandi bya bintu ntibinabe ugasanga ngiye mu nzira mbi nari umwigisha mwiza wikundira Imana nkaza nkavuga ati abakameramani ba Big Town nabonye bageze hejuru nabonye bageze mu ijuru ubwo se bagera mu ijuru igihe cyabo kitaragera kubera iki ubwo se navuga ko bapfuye bakabona kugera mu ijuru ati nabonye bageze mu ijuru bakiri bazima ahubwo mubabaza mwumva amakuru yo mu ijuru mukabaza ati aha yatubeshye ahubwo Benny ujya wumva yuko hari abavugabutumwa rimwe na rimwe babeshya abantu nabo bikomojeho bakahanura abantu ibintu bitari byo ujya wumva ko bibaho yego nicyo wababwira nababwira kubireka kuko byabageza tabageza kure kandi habi nababwira kubireka kuko iyo bashye umuntu akabitegereza n'Imana iraguhana bawambubeshye iki ku muntu aba ari umunyamahoro ubwe niba hari abakozi b'Imana bakeneye wenda nabo kugira ngo babeho bakeneye kurya kwishyura inzu kandi ariko kazi nta kandi kazi bafite umva bakoresha ubuhe buryo bwiza kugira ngo bajye babone amafaranga ariko banakorera umurimo w'Imana kuko niwo murimo bafite buriya umurimo w'Imana ntagusaba ngo ujye kubeshya abantu bavuga ati ehe yabaye umukozi w'Imana tugenda duhanurire ukagenda akaba arahumirije mugasenga mwakanura ati neretswe akaba aragiye kukubeya ati neretswe wabonye inzu neretswe wabaye umukire ati ahubwo umpa amafaranga uri kumva kwakwe kujemo amafaranga gute ati ahubwo umpa amafaranga wabonye inzu nayibonye ati se kuki weretswe ngo nguha amafaranga kandi ba bantu beza batabeshya beza badanurira basha hari umuhanuzi wari wumva waguhanurira ari byo ukavuga ngo
ya umpama faranga beni reka tu nahanuye reka iki kintu tukivugeho umukozi w'Imana kandi ufite imbaraga z'Imana wambaye ano zituma abantu bumva kuvuga bitandukanye n'abandi bana ari mu kigero cy'imyaka yawe ari no kituma wigisha ijambo ry'Imana yaba online TVs ndetse no mu rusengero cyangwa bikunze ari imbaraga z'Imana ziri gukoresha tubwire we kugiti cyangwa umukozi w'Imana ubundi arabavuga yuko no kwerekwa ibintu ubuhanuzi bitabaho ubyumva ute hari abavuga ko bitabaho bibaho ati umwaga shogoranya n'undi nje nkavuga ati bibaho wowe ati nibibaho jewe uya kwerekwa bibaho ariko bibaho mu buryo nanje ntazi niba ntari nerekwa nkanje ben ntago nahita nza niba tuvuze kukwerekwa nkahita nkubwira ijado ndibutse nareretswe ubwo se sinaba nkubeshye kandi nanjye byanzanira igihano kibi cyane ubwo ngasangura ndabeshye jado ahubwo neretswe mu ijoro ryakeye ati neretswe wabonye inzu nabonye inzu wake ugapfa kubyemera ko we neretswe ati ndayitegereje komeza umpanurire beni komeza ugasanga nkomeje ibibeshyo nakomeza ibibeshyo bikambera bibi kandi kubeshya ntago ari byiza yego okay hanyuma se papa wawe ntago arakubwira ko yari yagira ubuhanuzi runaka papa simbizi neza ajya bugira mama we cyane mama we ajya bugira ugasanga akuronda yayicece cyane muri kuganira ako mugakomeza mukaganira ko yakurondoye muraganiriye nyine ko akunduje kunsura nkaho kuratije damakuru ni meza mama bena makuru ni meza ariko ijisho wowe ntabwo wabasha kubibona ariko aba yakurebye mama ndiwe ukunda kubyitaho cyane beni ubushize tuganira wambwiye yuko wifuza ko uzagura ivugabutumwa ryawe ku buryo ryagera no ku batuye isi bandi batumva ururimi tuvuga ni ukuvuga ngo batumve iki ururimi ikinyarwanda bityo rero dufata initiative cyangwa se dufata intego yuko ugiye gutangira kwiga Bible mu rurimi bityo wagiye no ku ishuri ryiza kugira ngo ukamirike icyongereza neza na ikibazo cyanjye mbariza abakunzi bawe bigeze kure ariko nyine si kure cyane ko wumva n'amasomo aba yongeye agahita ntwara si kenshi kuko nzabana mpayeho mu waka nkayikora nkajyaho nkasoma papa ahita mbwira turananiwe ajya kuruhuka nkongera nkabyukira ku ishuri bakamaho mu waka ugasanga ntabwo biri kuza neza ariko ridukeye umaze kugenda umenyaho ushobora gufata wenda nk'umunota umwe cyangwa amasegonda 30 ukigisha abantu mu ruzungu mu rwongereza hari n'abantu ariko badukurikiye batumva ikinyarwanda abanza unabaramutse babwiye ati muraho umeze neza ijoro sinzi tivi ubanza ari iyawe ucyagiye ukiri ku isimbi sinzi ubuntu nabaramukije mu cyongereza ari umuntu hasi asaravuga ati yo ntangiye kubimenya urumva rero ko bimaze kuza noneho twagiye kugize isoni se twagiye hariya muri kamera ubabwira abantu Hello, how are you? My name is Hirwa Benit Listella. I am 8 years old. I love you and I miss you. Thank you. Okay, Benit, kuna akantu k'ijambo ry'Imana gatubabwiye. Babwiye n'akantu k'ijambo ry'Imana gatubabwiye. Ariko nawe ijambo. Kandi afite Bibiliya y'Icyongereza se, urashaka ngo bigende bite. Nta n'akantu babwiye ati wenda, ati Jesus arabakunda, mukomeze kwihangana. Ya, Jesus loves you, tuno nk'utwo, mukomeze kwihangana.
Okay, it's okay. It's okay, Benny. Hanyuma rero, uritegura gusubira ku ishuri vuba, intego ufite ni izihe, ese nta gahunda ufite ko ku ishuri. Ushobora kujya uteranya abana mu masaha nimugoroba murangije amasomo, mukajya ukazajya babwira ijambo ry'Imana. Ah, birahari ndi kubitegura corona nivaho, corona yaratwiciye. Biranashoboka ko n'abaturanye muri karitsiye wazajya ukora ibiterane by'abana ukabaha amasomo. Ariko turi muri corona. Nyine nyuma ya corona. Karitsiye yitwa Kabera. Kabera uramutinya? Mr. Kabera, ni aya magambo ugiye wumva akunda kuvuga cyane kumva nyine umwibukiraho. Kwa mbere. No kwirinda corona. Ibuka nyine amwe aramagambo menshi Kabera agiye avuga. Arahari menshi ariko banifitiye ubwoba bwa Kabera. Icya mbere numvise no kwirinda corona. Icyo ni cyumvise avuga si cyonyine. Ibindi ndayobwira. Corona anniversaire igira. Tugomba kutabitindaho cyane. Ubundi ndikaza nyuma. Okay. Beni twagiye tuganira cyane ku bintu byerekeye ijambo ry'Imana, tuganira ku bintu biri mu nzira ya Gikristo, ariko nyuma y'inzira ya Gikristo turi ku isi, sibyo? Yego. Turi ku isi, hari ibindi bikorwa uhora nabyo, hari mbese wenda n'ubundi buzima bwo hanze urabuzi. Ukurikira abahanzi. Yego. Abahanzi batandukanye bataririmba indirimbo z'Imana, ubwo bari bande Beni akunda buriya. Harimo biti nziza ariko baba hanze ntazo ubwoko bwa ukumva biradunda muri baradi ibintu baradi se ntazi byari byo ako nyine nubwo iby'Imana biba bikora ariko biba bifite inzira nziza rero umwanzi nkunda kureba ntabwo akunda no kuririmba ibiririmbo bitari iby'Imana ni Jules Sentore ntabwo nkunda kureba abahanzi benshi Jules Sentore ni ukunda. Oh, okay. Would you ever film ese? Would you ever do film it from Rwanda? Listen, how I start Kundam. Now start Kundam. What if you know? I'm not going to be here. Indirimbo y'Imana imeze iti buriya nawe wakumva itandukaniro bashyize nka radiyo hano bagashyiramo indirimbo z'Imana bagashyiramo n'izisi wakumva ari itandukaniro mbese uziti zisi gute kandi nazo zirimbwa n'abisi izo z'Imana nazo zirimbwa ntabwo aba ari izisi kuko abo bantu bumva iz'Imana bo baba bameze nk'abatari mu isi ahubwo bibereye mu ijuru rero ntabwo twazita indirimbo zo mu isi ati indirimbo niyo mu isi kuko ubu yegeranyije na za zindi zitari iz'Imana kandi Imana n'isi ntabwo bihura ntabwo bikunda guhura mbese hari indirimbo z'Imana ujya wumva ukumva neza yigereye mu ijuru nawe yego ariko ntabwo nkunda kumva nyinshi ariko ndazumva hari indirimbo nyinshi cyane nkunda kumva bitari ibyo kubeshya ni za Sharon izo nkunda kumva ugasanga basohoye ako kanya panda update nkaba ndayibonye rero nizo nkunda kumva cyane Beni ese amenyo wayishyize mama yampaye amashyiro menshi
Yaguha iki? Amasilo menshi. Ama? Amasilo. Amasilo. Eh, silo ano bashira mu mazi se? Da maye. Gicamenyo ntago yarabizi neza. Okay. So Beni reka tugende tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu uyu munsi. Ariko ari zimwe mu mano uri busige kuri mande byiri. Ari manuro zo kubana mu bagenzi wawe mu ngana. Sibyo? Yego. Eh bari ku ishuri. Ari abantu ujyubona rwose ukabona abantu bagendera muri discipline ya religion nyine ntibagende bari mu nzira ya Gikristo. Ku ishuri barahari barabujyubona. Ujya nago nkunda ku kujya muri ibyo cyane bafokasinze cyane ku masomo. Rero ibyo ntago bankunda kubimenya cyane. So Imana ishingire kuri kirewe. Birashoboka ko kugendera mu nzira ya Gikristo byagufasha kugira ubuhanga mu by'ubwenge nk'uko utubwira kutsinda muri batanu ba mbere bikaba bishingiye nanone kuri disipuline imbaraga z'Imana hari n'abatsindwa ku mbaraga za Satani ariko hari n'abatsinda ku mbaraga za Satani yego bibaho hari igihe Satani nyine ariko ubwo bubasha ntabwo akunda kugira ejo biranga nta bubasha afite rero hari igihe biba ugasanga urasinze uriyemeye ariko ubwo bubasha ahandi hose no mu bundi buzima ntabwo afite none se Beni nicyo wababwira rero urabona niba ufite wemera ko ari ubuhanga wakuye muri mwiyobokamana ukora bivuze ngo ari n'abandi bana benshi babukeneye banyura izi nzira bahindura iki bakora iki kugira ngo batere ikirenge mu cyaro hari igihari hari urugero rundi utambwiye wambwiye icy'abana tungana ikindi ni icyaba ndakikubwira nacyo nashaka kugira ngo ese ari ibintu abantu bakuru nk'aho umwana ukiri mutoya ufite ibitekerezo byagutse ari ibintu abantu bakora ubona utishimira ari imyari ingeso nyine zimwe na zimwe z'abantu bakuru zikubabaza nk'umwana ukiri muto ingeso z'abantu bakuru sinkunze kuzirebaho cyane ariko sibizi cyane ibyo ngibyo by'ingeso by'abantu bakuru reka tubyite gutyo cyangwa se tuvuge ibi wenda ibintu rimwe na rimwe babona babikorwa bitari byiza bibangamye ubitangeho n'impanuro buriya ibintu nzi kimwe gusa nzi kimwe nawe ibindi ntabyo nzi ni ukurwana bakunda kurwana cyane ugasanga nk'uyu yasinze n'uyu yasinze ugasanga barwanye umuntu yakicira aho ari mu ndirimbo z'imana ari imana yo mu ijuru ukumva urusaku bari gukunda kurwana kagati si uyu muntu aba bantu banyikoreye muri mudu y'imana nkajya kureba imirwano yabo ibyo bituma utajya no mu nzira nziza w'umwana uko abona abantu bakuru bararwana nawe ntabwo biba bigaragara neza imbere y'umwana n'abahagenda ubu muba mugomba kwihisha mugakubitana ariko mukabireka ntabwo ari byiza noneho ku bana bo nababuza gutukana abana bautukana cyane ariko nabibabuza bakaba abana beza bakuba ni izo mpanuro naba okay ariko ntabwo abaye impanuro z'ibanga bashobora gukoresha kugira ngo barusheho kwiyegurira imana nukubaha bazagenda bwa bumenyi nukubaha no kwitonda mu byo barimo nibyo mpaye abantu bakuru n'abana bose ndabibahaye n'iryo banga bakoresha okay dusoreje kuri aka Beni utekereza ko Imana imeze ite iyo utekereje Imana mu bitekerezo byawe umva Imana imeze ite sibizi jewe ntabwo mvuga ngo hari igihe nkunda no kubivuga cyane bino bintu nanga no kugira ngo abantu babimbaze ariko wenda kigusubiza nta kibazo bibeshye none wanga kukinsubiza okay noneho ntabwo njyewe nkunda ku
gutekereza ngo kino kimeze gitya nk'ubu wawutekereje imana ati isa nk'abazungu isa n'abanyarwanda ugasanga atari kusobanurirenze ute nawe kankubaza nyine naba ntunguwe nyine warukuno nange meze niko meze nawe nyine iyo ushushanya imana wowe yukurikije ibyiza ikora ugakurikiza uburyo ki ibyiza gukoreye wowe ibyo ukoreye abukoreye umuryango wawe nyine wumva yari imana nyine yihaye ishusho mu bitekerezo byawe ntabwo navuga ngo ngisica ngiteyica hari n'abagira ngo ifite ipinya imana se ngirwanya abantu ngo 200 ngo mu gihugu cyose ubwo ntifite ipinya ifite ipinya ntabwo ibyo biba ari byo ahubwo ni ugutumbira ukareba icyo ugomba gukora naho hari abakeka ati imana ishobora guteza umutingito isi yose ukabona isi yose iritingije ubwo ntifite ipinya ikabiruta n'igihugu rero ntabwo ari uko bimeze ntabwo mu mutwe kwapurikamo ibintu gushyiramo ibintu wowe ibyo ushyiramo ni ibihe noneho ntabwo nkunda gushyiramo ibintu ngo mvuge ngo imana isi itya ntabwo ari byo nakora ahubwo ni ugutegereza nkareba uko bizagenda mbese wowe nta shusho urayiha imana nta shusho urayiha nyihaye n'ishusho aho iri naba nkotoye niko tubyita mu rugo naba nkotoye ubusa mvuze ngo imana isa nk'abanyarwanda n'abazungu ubwo ngo uyu mubiri ni uw'abanyarwanda uyu wundi ni uw'abazungu uwundi ni uwa uganda uwundi ni uwa south africa ugasa nageza ku bihugu byose biri ku isi nkageza ku maguru nkabirangiza uyu mutanga ishusho y'imana mbese ubundi kuki imana utekereza ko aba hariho abazungu abirabura abasa nk'abari abakameramani akaba n'abasa nk'abazungu noneho babandi basa nk'abayeho utekereza ko byavuye kuki simbizi ntabwo ujya usoma muri bibiliya se ngo umenye ntabwo ko byavuye kuki ngewe tuzafata ikiganiro umbaze ibibazo byose ushaka bitari uyu munsi si byo uyu munsi naje kukubaza gahora umukozi w'imana urasoma n'ibiriya kundusha yesi ngaho ko rero Beni hari zimwe mu mpanuro yatanze hari izo yahaye abakuru hari izo yahaye abatoya reka tumushimire cyane ni umwana mutoya utangaje ni umwe mu bavugabutumwa bakiri batoya ku myaka 8 yo gusaba abantu benshi umwana mukunze ngira ngo akenshi na kenshi umunsi ku wundi ikiganiro dukoze byanga bikunze afitemo inyigisho ugomba guha abantu Beni rero navuga ngo happy birthday nari maze kubivuga ntabwo kubwira cyagera stand thank you ariko birthday ijambo rya nyuma ntabwo uvuga ijambo rya nyuma abagiye kwitaba imana ariko ijambo rya nyuma muri kino kiganiro ariko ubwira papa na mama ku myaka 8 bakugejejeho bakurera bakwitaho bari ryo uvuga ubundi soza rivuga ngaho kuri kamera abakunzi bawe n'abajungu ntabwo namenye ibanga ryo mu rugo n'ibibi nawe utenguha abakunzi bawe babwire ntabwo watenguha ntabwo ni ibanga ry'urugo ntabwo nahita mbivuga ni ibanga ry'urugo yego okay gira icyo ubwira rero abakunzi bawe bagusengeye bagukunze ku myaka 8 bayigize ngo ugira rero ijambo babwira ryo ntabwo ari ibanga ry'urugo ndabakunda cyane mwese kandi mbakunda kimwe ntabwo ntangarije donkunda cyane n'abari ku nkamera bakunda kimwe mwese kandi mbahoza ku mutima amen okay abwira rero abakunzi ba Big Town bibuke gukora subscribe yuko gukora subscribe yes mukuri subscribe hasi kugira ngo mujye mukurikira ibiganiro byinshi tugenda tubategurira nge ni Jado tuyishimiye mwabanye mu kiganiro mu byo kukiyobora wabaganirije ni Beni ndabashimiye cyane ukomeze mugire ibihe byiza ciao.